pate jone. My friend, wabonye ukuntu umuntu ategura magic byose bikaza biri magi. Iyo umuntu avuye gukaraba intoki ataza kwataka my friend. Mungu wangu, iyi ni magic wallahi. Funya wallahi. Wakoza mwifi. I believe I can. Maga kuri 07 umunani 43 94 82 cyangwa ngira uhamaga kuri 07 umunani 61 33 69 izo nizo nimero zonyine ushobora guhamagara maze ukatubona ukabaho neza wirira pate jaune. Kagundi kwicaza umuntu ukamusobanura neza apana kumubwira ari kurandorira nshinzi ituruke hariya ituruke hariya is Don't touch me, please. Je kubaza no kuri reception y'abantu baba bayifashe cyangwa imukobwa uko nari twari buri hafi ari kunuka papa aratangira ari kumbeshye araje arambwa ngumva muko ngo mpereze imyenda yawe ndibaza amafaranga ugira nayo nge ngira nakifatanya gufata imyenda y'umukiriya itanashinga Tamu ukora iki ahangaha nkure kuri reception ntabwo ngiye nkora reception ikufanya nini reception ikufanya nini Reception ni kutuka umukiriya tu hivi. Uyu ni utumye wicha yanga. Abakiriya babuze ngo na wata. Narabikubwiye inshuro nyinshi elegance hotel suko dukora. Kama kazi kara kuna niende ndakwirukana unatoka hapa. Mi sitake mchezo kwa kazi yangu. Poe presa. Urabyumva neza. Njari ko nsanze ukuntu nsanze bimeze nsanze ari kumubwira nabi. Njari yongerageje kumukaruma kugira ngo No, c'est simple. Tamu, zamuka nani mukiriya mugende mu kemuri kibazo mbahaye 5 minutes. Je na dukimura ni kibazo. Soka. Tugenda kirya mwiza mushakira imyenda yo kwambara. Kuno yongere kumenye. Friends, cookie. Biraba urarebera tu gutyo cookies. Bose nago narebereye. Nimvuye hanze kwakira abakiriya twavugana kuri phone ngeze hano nsanga ari kumubwira nabi. Ngiyageje kumubwira ko ari umukiriya agomba kumwuba hano yanyuma. No, urareagisa kama mugabo. Mwanaume, kwa kini cookie umwana arakora makosa urareba tu uko hapo tu. Bose uri aba yarundi muntu wari wese nabana mukemuye nabi mubwiye ariko n'umwana wawe umenye. Yongegeje kumubwira mbira yuko muzanyirukana. Ndiyo n'umwana wange arikini wowe uramuruta, uramurusha hakiri, ugomba kumubwira kira kitu arakora yabyango urambira. Bose wambwira yuko ari umwana wa boss kandi koko ikindi kintu cyose cyose nakora yanyirukanisha. So rero urumva ngomba kugenza make sinshaka kubura akazi kanjye. Skip Prince. Tangu leo kuva uyu munsi urabureba ibintu birakorwa nabi urampa raporo. Uramfata neza kila siku pana barapo ya hotel sawa murakina gusa tu nagara urukundo gusa kabisa na madaimon
Aguja bigenze bite? Sonugira urumva ikintu burahira izina ry'Imana kandi ibintu nakubwiye n'ukuri nta kintu mukanyuze kuvuga iki ariyo maze kuvuga iki akica utagira ubwenge utagira n'isoni barakurongora neza bakakurongora no kuburira bwanje noneho ubwo urumva umugore uri umugore ufite ubwenge wo izina ry'Imana nabyo nakoze kandi nyizera kuko ari nyiri inzu rero ravuga ati eh kan izina ryo imana niyo natangaho umugabo cyangwa ubuze bamenye ko atasanzwe nambaye iyo myenda bamenya yambwiye ngo asanzwe uri gusakuza nyiri muhe ngiyawe umva ahubwo reka nkubaze performance yagenze neza kan izina ry'Imana nakire n'igihe kubaza yagenze ite yagenze ite niki cyagenze neza niki cyagenze nabi kan ntakintu nakoze izina ry'Imana imana niyo natangaho umugabo gacha ntago nakwizera icyo kintu cyo kimenye umva ngiye kujya mu cyumba cy'abashyitsi nzava rukumbwije ukuri Urikumva? Urikunyumva? Kandi no kuva tuzanza twikimisha. Kandi nta kintu nigize nkora mbabarira unyizere. Nukuri ko Imana nta kintu nakoze. Wakikora iki kirayo? Siki. Kandi wambara unyizera ko nta kintu nakoze. Urakirizo kandi wumvira kandi ubwo nta kintu nakoze kandi umenye ko amara yawe atakintera imwe buryo ahubwo ngo ubikurira gutyo mba numva nakogeza urumva kandi wanyize nta kintu nakoze n'ukuri ku Imana reka ngusabe service wa mugore sibyo na nimero za Kezo ibi bimenare ibyo ni kuvuga uri kubyumva uri kubyumva Don't touch me again, okay? Hey, but are you serious? Kongera kunkora nkumoza hizunukiza bwo gukozaho barabakobwa. Look, ni wari umukobwa mbonana cyangwa wari umukobwa nakozeho. Bivugukora gutyo bibaye nama. Yego nyine, ngo ntabwo. Really yashije. Oh, nta kiba cyabaye. Ari fata kazi imbere yanjye akakwita sheri. Sabe, kuba yanyise sheri, ibyo bintu bihurira he n'umwana wanjye nawe. Kuburyo ushaka kuza aho ngaho ukigira intuza warishariri wagira ngo wari iki? Eh, nkigira intuza. Siko buryo koko ingo kuri umwana ngakusha kuba. Mereza telefone yawe none nange ndebe mu kwa n'abantu bakoriza abashiri bakwita abashiri. Telefone yanjye ntago yirugana. Telefone yanjye ntago yirugana. Uri rwuri kumbwira ubwo bugambo ugira ngo nzamuri isuka umva nushusha kutumo kugenda uje kwiga nubundi ntacyo umaza hano nari nkeneye urukundo none ndabona ntago ndi kubona. Bene. Ibyo ndishaka. Ni cyane ko wanyumvishe kandi. Wait. Tugere kuganira.
Ubaye kise ravuze induru kuki? Kiri mvuze induru? Eh. Reka reka na induru uvugisha. Na mvuze induru y'ikizi kibazo pe? Sa. Mize ne? Na induru wowe umvise. Ah, batanga na koga ati kuvugiza induru mu mutwe wibutse. Ah. Gu nta nduru gusa ngiye uvugisha. Ari. Tam. Tara. Jo. Sasa urabona umuntu umubyeyi arashobora kuyoberwa induru y'umwana wiwe. Ibicara mu mazi bitekereze neza uri kwibwoga konka byo bugahamagare kandi ubigiye gukesha. Kweri? Keza ugashyireho dufite imodoka ya hoteli gutware ugende uhindure nyine ubuguru tundi twenda nyine twiza twiko abasilamu kugira ngo byo byawe insilamu nayije sibyo ngiye cyo bonye ndisimbure imyenda yanjye ntabwo kibisimbuye nuko nka guhaye ugende nyine ubukambaye ukambaye hejuru ukagagara n'abasilamu suhuye nari niyo diva insilamu gahita ubona kutambaye nk'abasilamu nawe ubundi rero ntabwo ngiye ntabwo twapfa umugabo pe sije kuri ari musaza wanjye ndanakoze ko sibyo kumufurira ariko banze urebe nanjye ndebe ntabwo twapfa rwose mugabo oh my god ntabwo nshobora gupfa nawe umugabo nk'ukuri ariko ibyo koko uzise n'undi nawe twapfa umugabo kuko ye ntabwo uri beach yagera hanjye sibyo cyakoze nugira kwishyurira ukwezi muri hoteli uzaze tuganire umva this way nawe so niwe wa ketaje akubaka hoteli tuzi tuganire yo what's up sabasu kumaga ano mambo vi po bro azuri tsa sema shit man yacha mo ese bize bit ya minsi myinshi ba bana byinshi byata bitumye impumaga gitaraganya ni ngwariza nanye ngoma gutangira gute karaga karamo nuzi bize bite mu ngira ngo karamo cyane ni cyane se ha ni dance ha ni ngoma meho musa niko gira se mana manda ukuri ko tuzi niko tuzi uyu munsi none wakoze nka tuzi cyane aho banza kumwe aho bwo mwana ufite musirimu nkaho wagiye ukoresha 4G man iki wagiye ukoresha 4G happy man nta 4G man araba batsinze man bavuga ngo ntuburi azanye ibintu ngo bishyashye ngo cyangwa internet ngo yihuta ariko wapi gera hakanye amaske man man nuko kubona ugenda gusaba uziko Airtel yazanye 4G mu 2016 iki kandi wani genda neza cyane urwembe cyane akunde kare ugenda ishyira man twipangira ariko minsi ba kumana reka nze ndebe ndayishyira reka dishire pasta pasta man popo ndo bwe wa na futa masiko menshi cyane yeah, wa fashe ndo te Oya go sigaye mu byo yenda kurahi Yo Yavuma ni chaka kiranyisha
acyoza ibyombo. Inzoga imaze mu nigiye kingana iki? Wajya ngo ni nkari neza neza. Sena ryo cyangwa kamwe. Aba bama usiga umwe nkari man. Gawo ndebira man. Gawo ndebira umene nkari. Wo urangushinkari wa murezi. Umene nkari man. Urangushinkari na iki se? Hakubuneye kamubaje sha. Usiga unyara mu gikombe ko kumuntu umugabo. Wasa ujya gufata bidahaye mu buhe buryo. Eh? Inzoga yongera mu tasi. Kabikanga ese hano ni hine ndakubamereza. Ndakubaza wajya ufata ibyo hawo. Wajya ufata ibyo hawo man. Wajya ufata ibyo hawo. Usinya kurya kunyara mu gikombe. Iki se? Birakureba stress barubizanye urubizanye ikimana warubizanye ikimana wowe naso kano kazanye iki wari kwazanye iki wari umugore wowe nyine wari kwazanye iki wowe uri sina gusohora bakusukuruza meze mwa hakintu byose umugore ariko nakubwiye uzikomeza ko ikivorje imana bro azo tegereza uziko tuzuye imana abone urane inka rwa no tuzuye aho bwo urane urane inka naso wa mbwa kazi we wa ndavuze ngo uri mbwa kazi uranyita mbwa kazi yes yes uranyita mbwa kazi yes yes we burofasi wora mu kinkari ngiye naso yes mu buhe buryoze yes aha ni wanje wa mushenze urane ibintu umugore Wone ibintu umunkoreye mane ibyo byo nta kintu byambwira ngiye urumwe hanyuma uranyuma hanyuma so mushaka mane je ni kumaye umuvane mane kasi wa mushenzi iki sina ntumenyere mane nta ntumenyere mane mane namenye umutamenye uruze yo utamenye utamenye na mane bo bikwereke se nani nakujya mane bikwereke se mane bikwereke se bikwereke se bikwereke se mane kasi tugeze no boro mane mane kasi wa mushenzi mane kasi mane kasi bari mori kese wo twegeranye wa mushenzi yo se tari kuma mane kasi ndafana ukabye mane kasi mushenzi Hey, Jenny, can you get a new phone? Zimmer's America, man, why? Is this a new phone? Is this a new phone?